Pasika nziza abana b'Imana, nshuti za Yesu na Mariya na Alphonsine yankurije ubasuhuza, tugarutse muri ka kanya kacu keza ko gusoma ijambo ry'Imana. Uyu munsi rero turakomeza aho twari twageze ubushize, kubera ko turi mu bihe bya Pasika. Uyu munsi turasoma izuka rya Yesu. Turasoma mu Ivanjiri ya Yohani, duhere ku mutwe wa 20 tugeze ku mutwe wa 21. Ni ukuva ku ipaje y'igihumbi na 917 kugera ku ipaje y'igihumbi 919 muri Bibiliya Ntagatifu. Abigishwa bajya kumva. Ku wa mbere w'isabato, Mariya Madarina azindukira kumva butaratandukana, asanga ibuye ryavuye kumva. Nuko yirukanka asanga Simoni Petero n'undi mwigishwa, wa wundi Yesu yakundaga. Arababwira ati, Nyagasani bamukuye mu mva, none ntituzi aho bamushyize. Petero arabadukana wa mwigishwa bajya kumva. Bombi bagenda birukanka, ariko wa mwigishwa arusha Petero amaguru, amutanga kugera kumva. Nuko arunama abona imyenda irambitse, ariko ntiyinjira mu mva. Simoni Petero wari umukurikiye aba arahageze, yinjira mu mva, abona imyenda irambitse n'igitambaro bari bapfukishije umutwe we kitarambitse hamwe n'imyenda, ahubwo kizingiye ukwacyo ahandi hantu. Nuko wa mwigishwa wari wageze mbere ku mva nawe arinjira, aritegereza maze aremera. Kugeza ubwo bari batarasobanukirwa n'ibyanditswe bivuga ko yagombaga kuzuka ava mu bapfuye. Nuko abigishwa bisubirira imuhira. Mariya we akomeza guhagarara iruhande rw'imva arira. Uko yakariraga arunama, arunguruka mu mva. Nibwo abonye abamarayika 2 bambaye imyenda yererana, bicayeho umurambo wa Yesu bari barawushyize, umwe ahagana ku mutwe, undi ahagana ku birenge. Baramubwira bati, Mugore, urarizwa n'iki? Arabasubiza ati, Nyagasani bamutwaye, none nayobewe aho bamushyize. Akivuga ibyo, arahindukira areba inyuma, maze abona Yesu ahagaze, ariko ntiyamenya ko ari Yesu. Yesu aramubwira ati, Mugore, urarizwa n'iki? Urashaka nde? Mariya akeka ko ari umunyabusitani, aramubwira ati, Nyakubahwa, niba ari wowe wamutwaye, mbwira aho wamushyize maze mujyane. Yesu aramubwira ati, Mariya we. Undi arahindukira, aherako amubwira mu Giheburayi ati, Rabuni, ari byo kuvuga ngo mwigisha. Yesu ahita amubwira ati, ntushake kungumana, kuko ntarazamuka njya kwa Data. Ahubwo genda usange abavandimwe banjye, maze ubabwire ko ngiye kwa Data ari we So, ku Mana yanjye ari nayo Mana yanyu. Nuko Mariya Madarina ajya kubwira abigishwa ati, nabonye Nyagasani, nimwumve n'ibyo yambwiye. Kuri uwo munsi wa mbere ku cyumweru nimugoroba, inzugi z'aho abigishwa bari bateraniye zari zikinze, bitewe no gutinya Abayahudi. Nuko Yesu agira atya araza, ahagarara hagati yabo, arababwira ati, nimugire amahoro. Amaze kuvuga atyo, abereka ibiganza n'urubavu rwe. Abigishwa babonye Nyagasani, ibyishimo birabasaga. Yesu yongera kubabwira ati, nimugire amahoro. Nk'uko Data yantumye, nanjye ndabatumye. Amaze kuvuga atyo, abahuhaho, arababwira ati, nimwakire Roho Mutagatifu. Abo muzakiza ibyaha bazabikizwa, abo mutazabikiza bazabigumana. Tomasi, umwe muri ba 12 witwaga Didimi, we ntiyari kumwe nabo igihe Yesu aje. Nuko abandi bigishwa baramubwira bati, twabonye Nyagasani. Naho we arababwira ati, nintabona mu biganza bye umwenge w'imisumari, kandi nindashyira urutoki rwanjye mu mwenge w'imisumari n'ikiganza cyanjye mu rubavu rwe, sinzemera. Hashize iminsi 8, abigishwa nabwo bari bikingiranye mu nzu, noneho Tomasi ari kumwe nabo. Yesu agira atya abahagaze hagati yabo, inzugi zikinze, arababwira ati, nimugire amahoro.
Hanyuma abwira Tomasi ati shyira urutoki rwawe hano urebe n'ibiganza byanjye, zana n'ikiganza cyawe ugishyire mu rubavu rwanjye, maze ureke kuba umuhakanyi ahubwo ube umwemezi. Tomasi amusubiza avuga ati Nyagasani Mana yanjye. Yesu aramubwira ati wemejwe n'uko umbonye, hahirwa abemera batabanje kwirebera. Yesu yongeye guha abigishwa be ibindi bimenyetso byinshi bitanditse muri iki gitabo. Ibi byanditswe ari ukugira ngo mwemere ko Yesu ari Kristo, umwana w'Imana, no kugira ngo nimumwemera mugire ubugingo mu izina rye. Nyuma y'ibyo, Yesu yongera kubonekera abigishwa bari ku nyanja ya Tiberiya. Dore uko yababonekeye: Simoni Petero na Tomasi ari we Didimi, na Natanayeli w'i Kana ho muri Galileya, na bene Zebedeyi n'abandi babiri bo mu bigishwa be bari bateranye. Nuko Simoni Petero arababwira ati ngiye kuroba. Baramusubiza bati tukajyana. Nibwo bagiye mu bwato, iryo joro ariko ntibagira icyo baronka. Bugicya Yesu araza ahagarara ku nkombe, nyamara abigishwa be ntibamenya ko ari we. Nuko arababwira ati bahungu mwe, hari ifi mwaronse? Baramusubiza bati habe na busa. Arababwira ati nimurohe urushundura iburyo h'ubwato muraronka. Bararuroha, bananirwa kuruzamura kubera amafi menshi arimo. Nibwo wa mwigishwa Yesu yakundaga abwiye Petero ati ni Nyagasani. Simoni Petero yumvise ko ari Nyagasani, akenyera umwambaro we kuko atari yambaye, maze yiroha mu nyanja. Abandi bigishwa baza mu bwato bakurura urushundura rwari rwuzuye amafi, agatsinda ntibari kure y'ubutaka nko mu ntambwe 200. Bageze ku butaka babona umuriro ucanye utazeho ifi n'umugati. Yesu arababwira ati nimuzane kuri ayo mafi mumaze kuroba. Simoni Petero yurira mu bwato, maze akururira urushundura ku butaka bwarimo amafi manini 153. Nubwo yanganaga atyo bwose, urushundura ntirwacitse. Yesu arababwira ati nimuze mufungure. Ntihagira n'umutinyuka kumubaza aturinde. Bari bamenye ko ari Nyagasani. Nuko Yesu araza, afata umugati arawubaha n'amafi nuko. Ubwo bwari bubaye ubwa gatatu Yesu abonekera abigishwa be, aho amariye kuzuka ava mu bapfuye. Bamaze kurya, Yesu abaza Simoni Petero ati Simoni mwene Yohani, urankunda kurusha aba ngaba? Aramusubiza ati yego Nyagasani, uzi ko ngukunda. Yesu aramubwira ati ragira abana b'intama zanjye. Yongera kumubaza ubwa kabiri ati Simoni mwene Yohani, urankunda? Petero aramusubiza ati yego Nyagasani, uzi ko ngukunda. Yesu ati ragira intama zanjye. Yongera kumubaza ubwa gatatu ati Simoni mwene Yohani, urankunda? Petero ababazwa nuko amubajije ubwa gatatu ati urankunda? Nibwo amusubije ati Nyagasani, uzi byose, uzi ko ngukunda. Yesu aramubwira ati ragira intama zanjye. Ndakubwira ukuri koko, igihe wari ukiri umusore warikenyezaga kandi ukajya aho ushaka, ariko numara gusaza uzatega amaboko undi agukenyeze kandi akujyana aho udashaka. Yavuze atyo ashaka kumuburira urupfu rumuteze ruzahesha Imana ikuzo. Amaze kuvuga atyo aramubwira ati nkurikira. Petero ahindukiye abona wa mwigishwa Yesu yakundaga aje abakurikiye, ari nawe wegamiraga Yesu bari ku meza, akamubaza ati Nyagasani ninde ugiye kukugambanira? Petero amaze kumubona abwira Yesu ati Nyagasani, naho se uyu we biti? Yesu aramubwira ati niba nshaka ko akomeza kubaho kugera igihe nzazira, bigutwaye iki? Wowe nkurikira. Kuva ubwo iryo jambo rikwira mu bavandimwe ko uwo mwigishwa atazapfa. Nyamara Yesu ntiyavuze ngo ntazapfa, ahubwo ati niba nshaka ko akomeza kubaho kugera igihe nzazira, bigutwaye iki? Uwo mwigishwa
niwe mugabo wemeza ibyo byose kandi niwe wabyanditse. Byongeye tuzi ko ibyo yemeza ari iby'ukuri. Hari n'ibindi bintu byinshi Yezu yakoze, babyanditse bakabirondora byose, ngira ngo ibitabo byakwandikwaho ntibyakwirwa ku isi yose. Nimwakire ijambo ry'Imana. Yezu mwana wa Mariya, yatsinze rwose shitani, arazutse ntabwo agipfa, tumushime tumukuze. Mana yumviye mu ijuru, ikibabaza abana bayo, none yarahabakijije, agahinda karashize. Mashitani mwaratsinzwe, Yezu yirukanye urupfu, indushyi zaharakijijwe, ijuru ryarakinguwe. Ibyago byose bya Yezu byabahaye ingurane zacu, aho bari bamuhambye yarazutse ntawuhari. Yezu warahadukijije, urengera abakwemera, ukomeze roho zacu, uzatugeze mu ijuru. Turakwihaye udukize, ujye uturinda ibitwoshya, utubwirize ibikiza, tuzapfe tukikubaha. Yezu mwana wa Mariya, yatsinze rwose shitani, arazutse ntabwo agipfa, tumushime tumukuze. Pasika nziza abana b'Imana, mugire ibihe byiza bya Pasika, naho utaha Yezu watsinze agumane namwe.